Hello, turabasuhuje. Nanone abakurikira iki kiganiro heart to heart. Gendiriza kamikazi ndi kumwe na mugenzi wa hano Bruce Mugabo. Bruce, comment? Ça va. Biko hahe. Ni butamo bavuga ngo biraryoshe bimeze neza. Okay, bari shimwe cyane igiswahili no kugenda ukinyigisha gahoro gahoro gena kibaje icyo nize cyose. Cyane kibazo ari iki kigiswahili twe tuvuga hano bakita ngo ni cya barabarani. Eh, ni sanifu. Yo nanjye ndayishaka. Rero umunsi wadukurikiye tubahaye ikaze muze mugubwe neza mukurikira ikiganiro cyacu uyu munsi tubafitiye indi nkuru murazimenyera inkuru zacu inkuru z'urukundo tubafitiye inkuru y'urukundo kandi urukundo rwacu tuganira hano murabizi ko atari urusanzwe rw'umuntu n'umukobwa ahubwo tuvuga urukundo umuntu akundana n'Imana y'isi n'ijuru Imana isumba byose uti se ibyo birashoboka Imana rega n'urukundo ijambo ryo rabivuga ngo Imana n'urukundo ngo kandi udakunda ntazi Imana so Brice twihuse mbere yuko dukurikira iyi nkuru kuko niwe uri witubarire watubwira umuntu ukurikiye wabubwira amaranga mutima nk'atatu agize iyi nkuru amutera amatsiko kugira ngo ataza kujya kure ya televiziyo ye urakoze cyane Liza icyambere ukoresheje ijambo amaranga mutima hari igihe aba meza cyangwa mabi hano hari ayo nabonyemo muri iyi nkuru no kuvuga iyo wumva hari amaranga mutima y'ubwibone ayo kwanga kwemera ariko noneho Imana yamara kukwemeza ugaca bugufi nk'umuntu mutoya cyane Nibagiye kukubwira ngo uje ubwira ijambo rimwe ariko nacyo rimwe kurindi nacyo komeza nubwo numaze kumva mabiri urakoze cyane kuko we uyakuramo ikindi kandi ni ikintu nabonyemo cyuko umuntu yakozweho umuvuduko harimo umuvuduko so umuvuduko kwanga kwibone kwinangira umutima no na kwa kundi nakubwiye ko kuba hasi ukaba wa zero neza imbere y'Imana okay ngiye noneho icyo nshaka kubwira abantu badukurikiye ngo ntibaje kure nuko iyi nkuru tubafitiye irimo namarira atari amarira ndi buvuge ko ari ibyishimo cyangwa ari umubabaro ahubwo uyakurikire kugira ngo umenye ngo ayo marira yatewe n'iki nayo iki avahe kurikira ikiganiro heart to heart Olivier Kavutse benshi bazi nk'umuhanzi w'umuramyi mu itsinda rya Beautiful Ashes yamenyekanye cyane mu ndirimbo nka Surprise ndetse na Yesu ni sawa. Yesu ni sawa. Ikisi n'ubusa. Uramenye nduve kumwami wawe. N'umugabo wubatse umugore we yitwa Amanda Fang bamaze kubyarana abana babiri umuhungu n'umukobwa. Olivier rero akaba akuriye ministry yitwa Prayer House aho abajene benshi bahurira basenga. Prayer House ikunzwe n'abajene benshi b'Ikigali Olivier uyikuriye kandi wanayitangije ayisobanura muri aya magambo. Ni nka evangelical ministry. Na hantu abantu baza batarabatayari kujya mu rusengero. Uyu mugabo ukunzwe n'abajene batari bake kandi ugenda ubazana ku mana mwakwibaza uti mbere yuko ahura na Yesu yari muntu ki yarabaye hate ubundi se Yesu bahuriye he akanjeje n'ikimwe ukona wandi n'abandi barakwiye bose bakunda kubivuga iyo bajya gutanga ubuhamya njyewe iyo sansanze muri secondaire mu ishuri nari maze njyewe nize ku bigo bitandatu mu myaka itandatu so nirukanwa ishuri enye mu bigo bitandukanye Olivier Kavutse yivugira ko ikintu cya influence bivuze kugira abantu bakwigana cyangwa bagukurikira mu byo ukora ari ikintu yahoranye no mu bwana bwe haba mu bintu byiza ndetse no mu bibi aho najyaga hose I guess ikintu cya influence ari ifite ku cyara ikintu najyaga hose nabaga na the band somehow kuko ufite crew y'abana babana babandi banyuma banyuranye abakaba bari muri crew yanjye so muri senior 6 amashuri meza aragiye ncamo nize mu by'Imana niga muri college Nyamirambihigo aho sibana nyirukanye amaze kwirukanwa inshuro nyinshi yaje kwisanga mu ishuri ryafatwaga nk'iry'abana bananiranye icyo gihe nabwo ishuri aribona binyuze mu nzira ziruhije birangira ngiye kwa Dodo cyari kigo cyari kizwi nk'ikigo Kigali birara ndatangira ndiga ariko nize still mbafite crew yanjye abantu b'ibirara tujyana muri boite tukajya kubyina tukaza tunywa amata mu kigo tunywa inzoga tugakora ibintu byose
Icyo gihe Olivier na bagenzi be biberaga muri ghetto biberaho ubuzima bwabo uko bishakiye. Iyo twajyaga mu maboate mu club twazaga mu gitondo tukaza twarayemo ku gatandatu ijoro ryose, ku cyumweru twahagera tugasanga hari abantu bari gusanga tugafata mission yo kujya jese kudaranja ayo materaniro. Gusa nubwo yari afite inshuti bahuje ingeso harimo umusore umwe utandukanye nabo. So parfait iwe yari umukristo ariko ari umukristo kuri kuru akaza akicara natwe tukanywa inzoga nazinywe tukanywa amatabi nayo tukamutumburiraho imyotsi tipe ariko akaba yicaye aho ngaho nyine atwereka urukundo tukava muri club tukaza kudaranja hanyuma abantu bari gusenga mukaba muri kuvuza induru mukabaseka nkabona ko byabaje nyine ariko tubakomeza. Ibyo bintu byo kubuza amahoro ababaga bari gusenga babigira akamenyero. Still twasinze tudaranje twicaye mu itanu turi kuvuga turi nyine nubwo twari tubimenyereye. Umunsi numva different haguruka umusore nawe yarwanakijijwe ariko yaracyatsaga babara kureba cyatsa. Uwo musore rero impamvu Olivier avuga ko yacyatsaga nuko ngo bari bamuzi akubita hombi kuko baranasangiraga arahaguruka ariko ibintu by'Imana biratangaje haririmba indirimbo indirimbo yo mu gitabo mbese urukundo atangiye kuririmba iyo ndirimbo numva buri jambo ryose rimeze nk'inkota undi muntu ari kunjomba ahantu hose iri jambo ryose ryamekingaga sense muri jambo uko rimeze. So ntangira gutekereza ku magambo ari kuririmba amagambo ari kunyinjira vrema ijambo ari kunyinjira buri kintu cyose ngo ndacyakirara cy'inzererezi rwatumye Yesu acyakira ntangira kuzenga amarira mu maso kubera amagambo nari ndi kumva. Atangira kuzenga amarira mu maso atangira kwibaza ati umuntu w'umusitari nkanjye umbona biragenda bite nshaka kwihisha nkunama ngapfuka amaso nkabyiringira ariko bikanga amaso agatukura kuko mbirwanya bikaba bikarushaho kuba bibaye byinshi numva bibaye byinshi ngeze aho ngaho numva ndavuga wapi reka nisohoke. So ndagenda njya muri geto yanjye ngeze muri geto yanjye ndapfukama mpfukama imbere y'igitanda cyanjye hari n'itapi mpfukama imbere y'igitanda ndatangira ndarira. So nariraga ariko ndi gutekereza ibintu byose Imana yari imaze kunshishaho njyewe mfite imyaka 18 I think ariko deja ku myaka 18 nari maze gucamo ibintu byinshi nari maze kurokoka jenoside nari maze guca mu buzima bugoye bw'amafamiye n'ibiki byose nari maze kunywa amatabi kunywa inzoga nari maze gusimbuka urupfu inshuro nyinshi hari igihe nigeze kugwa nabi ku ishuri nanone njya muri koma nk'amasaha nk'atatu hari igihe niga igisenyi aho ngaho kuri koleji Nyamirambirwa hari igihe tugeze gusimbuka umupaka tugigomba twajyaga kugoma muri club tukagaruka nijoro sitire barasa umwana twari umwe mu bana twari turi kumwe n'amaraso arapfa tugomba twirukanka byari bimaze kuba byinshi deja ku myaka 18 byari byinshi oredi hari igihe namwe urumogi inshuro ebyiri mbura umwuka ubwa mbere naranyweye ndanaseka ijoro ryose ubwa kabiri ndanyweye mbura umwuka nari mpfuye kompurize sinzi ikintu cyane nywa amazi yo mu muhanda y'ibiroha ndyamamo kugeza mu gitondo. So nari maze kubona ibintu byinshi deja oredi hanyuma ndarira reka Imana iri kunyereka imeze nka mufi ndi kubona muvi y'ubuzima bwanjye bwose aho nari ngeze aho ngaho ndarira cyane mara nk'iminota 5-5 ndi kurira sindangije ndakizwa reka aho ngaho niho nakeje njyewe n'Imana gusa nta wundi muntu urimo ariko Imana irambwira oke noneho haguruka ugende ujye gutemanya ujye noneho kubishyira public n'ubundi kizwi imbere y'abari abantu kuko inyuma nibwo namenye icyo yashaka gukora ntabwo yatanga kugenda ujye gukina ntabwo ushobora kujyana n'abari abaturage abana bo muri secondaire basengera cyane bari abantu baturutse mu mutara n'ibindi byose babitabiriye mutara cyacu abo bantu njya muri mutara cyacu gukizwa. Olivier yakomeje kujya impaka n'Imana ayibwira ko azakirizwa muri Zion Temple ku makaro kuko ariho umuryango we wasengeraga.
ubusanzwe bamuhaga amafaranga yo gutega ngo ajye gusenga yayanywagamo petit meeting ngo ndavuga yanzanzaje famiye yanzanje muri Zion nzakizwa muri Zion nzaje ku karo kinyari bakimara gushyamo makaro imana boya uragenda ndavuga naho njye ariko uragenda naho njye like na nganya ngishuro ngeshatu enye gutyo shiduka nangiye kugenda atangira kugenda inconscient mbese atari we ubishaka ashiduka ari kubikora atakibasha kwikontrol ndagenda ngeze neza neza aho abantu bose bambona kumugaragara ngarura consciousness ariko ngarura consciousness mbona umukobwa ari kubwiriza aho ngaho ari kuvuga ngo nubwanyuma mvuze ibingire nawe umuntu hari wo gukizwa mu gihe umukobwa yari akiri kwinginga abantu ngo bakizwe ababwira ko ari ubwanyuma bivuze atari bubisubiremo nibwo Olivier yagaruye ubwenge ngaruye ubwenge ameze gutyo nje mita nzamura ukuboko ndi kwinjira mu muryango like gutya neza azamuye ukuboko abantu bose babibonye bitewe nuko bari bamuzi ntibabyemera barasara Simba Gurica was Zumuka. I got a tongue out in a summer cook, but in the ground to gender and nobody was a game on the right to a summer cook. But we were going to go to Sanger. Murako Kanya, have you been with the sons with Bara Cerebrachane, Kubera Kuona Origina against Beverin, we, Bakijiswe, Bakagaru Kiriman. Celebrating, how about you carved and your book on Dimi, who went to the Jatwajas, asked him what to a rack and the Maria Garuka, and Fui, no, the harsh thing is. Uko rero niko rugendo rw'agakiza rwa Olivier Kavutse rwatangiye ukimara kumva inkuru itangaje ushobora guhita wibaza uti none se nyuma yo kwakira agakiza Olivier koko yarahindutse ese hari uburyo bufatika Yesu yaba yarahinduye mu buzima bwe ikintu cya mbere Kristo yahinduye mu buzima bwanjye cyari ikintu cyitwa trauma Olivier ufite imyaka 9 genocide akabura ababyeyi n'abavandimwe bazize genocide yari afite trauma imutera umujinya mwinshi ndetse n'ibitekerezo byo kwihorera amaze gukizwa ikintu cya mbere cyari kiri muri njyewe hari mu mujinya mwinshi cyane ari umujinya w'abantu bishe umuryango wanjye ari mu mujinya w'abantu bata my care nk'umwana hari umujinya mwinshi vraiment yaravuye yanjye ndashaka gukura kugira ngo ngende nihorere nihimure ku bantu bose bamemukiye so ikintu cya mbere yose yakoze mu buzima bwanjye ni ukubanza kudiringa n'ibyo bitekerezo tuye bikoze gute so yampaye indirimbo Olivier yatangiye kwandika indirimbo bwa mbere mu buzima bwe nubwo atari yarigeze abo muririmbyi atangura agenda azazanandikamo ibintu nandikamo ibintu vraiment like nitangura indirimbo ariko byari bimeze nka juste nka nko kwandika muri journal nkubwiye nka lyrics zimwe muri izo nk'izo harimo nk'indirimbo ivuga ngo ye mwabanyaga amakosa mwakoze nuko mwanditse nkamenya Yesu ibintu nk'ibyo ngibyo basically I was writing psalms nabizi inyuma ndi kwiratira mu mana nandika nyinshi cyane nibwira ko nandika nyinshi cyane aho nyuma ntangira kumva ibikono mind yanjye ari imeze ibintu natekerezaga ibintu nifuzaga like revenge nari mfite muri njyewe numva ibyo bintu byarashiftinze inzira like nyuma y'amezi nk'atandatu arindwi gusa numva ibyo bintu ntabwo ari byo bintu nyifokasingaho ahubwo ndimo ndashaka kumenya ijambo ry'Imana ndimo ndashaka kumenya kuririmba ndimo ndashaka kumenya gucuranga ntangira kujya izindi interest mu buzima bwanjye Imana iza kuma vision nyuma y'umwaka Imana yambwiritse urabona naragukijije kubera indirimbo kubera ibintu kuririmba yambwiritse ukuntu nagukijije biciye mu kuririmba nzakiza n'abandi bantu benshi biciye mu ndirimbo nzakugira umuririmbyi uri kumva kandi nkiza abantu benshi biciye mu ndirimbo zawe Imana imuhaye iryo yerekwa araseka aba nka Sara yumva Imana isa nk'imutera urwenya kuko ibintu byo kuririmba yumva gatari ibye ndetse yewe nta muntu wo mu muryango we wigeze ubu muririmbyi
So abantu benshi ngo baze yuko niyo nkomoko actually is in a beautiful ashes. Mbese like as we saying Imana gutwara ashes z'abantu ibaha beauty. Uretse kumukiza trauma no kumuha impano yo kwandika indirimbo no kuziririmba, Imana yanamuhinduye mu myitwarire mu buryo budasubirwaho. Bigare by'urubyiruko by'ibimogi n'ibyo byose nagenderagamo byose, man, it was a 180 degree turn. Nabo nigeze nongera no kubitekereza. Olivier kubera ububi bw'ibigare yabayemo agira urubyiruko inama yo kubyirinda. Ukuntu duteye muri twebwe n'ibibazo twagiye tunyuramo nk'abana nk'abashene byo kubura ababyeyi hakiri kare, byo kutagira abantu batwita, usanga to lacking it in his affection muri twebwe. Iyo utayifite rero wishakira mu bigare no kwemezanya. Nk'inshuro ebyiri zose namwera umugi, abantu umuntu warumaye akambaza ati umuntu nkanjye njyewe umu gangster kubera iki wari appearance yanjye yagaragara nk'aho nzi ibintu byose ariko actually ntabwo nari bwarumwe. Araruma yaruma yanga tumura ngarumwa cyane no kunugurusha abaruzi rugahita runyica muri narumva. So I feel like hari abana benshi bagendera muri ibyo bintu byo kuvuga ngo ashaka guprovinga bagenzi be yuko azi icyo gukora ibiki n'ibiki, and then bikarangira ubuzima bwe burangiye bupfiriye aho ngaho. Hari ikintu ariko cy'ingenzi cyamufashije mu rugendo rwe rwo guhinduka no gukurikira Imana. Ntabwo nigeze numva amabwira njyewe nahise nagiranye kontra n'Imana ngikizwa, ndabibwira nti nta wundi muntu nshaka, ndashaka wowe straight up gutyo, ndashaka unyigishe, ndashaka umbwire icyo ushaka mu buzima bwawe. Ntabwo nzaresisita ijwi ryawe. Imana yambereye umubyeyi, like nakubwira yuko najyaga njya no muri walk n'Imana. You know, I'm going to say that. Birihutirwa ko wakira Yesu nk'umwami n'umucunguzi wawe. Hari ikintu Imana yadukinze gikomeye cyane, I believe ko ari ikintu cya mbere gikomeye cyane. Kuko iyo Imana iza kukiduha, ziko hano ku isi hariho abantu benshi birata cyane, abantu birata amafaranga, birata amashuri, birata imitungo, birata ibintu nk'ibi byose. Ariko nta muntu n'umwe n'uyu n'umwe uzi igihe asigaje kuri iyi si. You know, so kuba utazi igihe usigaje kuri iyi si bishatse kuvuga ko anytime anything can happen. Ibyo ni ibintu buri muntu wese azi, ntabwo ari ibintu umuntu yakwirengagiza. Ariko iyo ubuzima bw'umuntu burangiye ku bakristu buba butangiye, naho ku bandi buba burangiye completely for eternity. Ikibazo ukwiye kwibaza ni iki? Icyo nabwira umuntu wese unyumva ni ukumubwira ngo ese uyu munsi haramubaye ngombwa yuko kabisa urugendo rwawe rurangira, kuko tuzi ko turi kugenda turi mu rugendo kuri iyi si igomba kurangira n'ubuzima bugomba kurangira. Ni hehe wamara eternity yawe? Ese waba he? Ni hehe iryo herezo ryawe ryaba? Mwamwumviye rero Olivier Kavutse, mwumviye testimony cyangwa se ubuhamya bwe, urugendo yagendanye n'Imana bahuriye he, murabyiyumviye. Ariko noneho natwe reka tubiganireho gato bose. Iyi nkuru wayivugaho iki? Iyi nkuru y'impamo, kuko nituvuga inkuru mwumve ko atari fiction, ibi ntabwo ari ibintu abantu bimajinye, ibi ni ubuzima bwe mwamwiboneye abivuga. So bose wowe wabivugaho iki? Ukoresheje ijambo waho, nanjye nagendera muri waho. Ariko yaranyigishije, ni ukuri uru rugendo rwaranyigishije. Cokoze Riza, ngiye kubikubwira ntakubeshye. Hari uburyo naremurebaga, nkareba umugabo wa Madrid, nkareba ibiki byose, ariko nareba ubuhamya bwe, nareba urugendo rwe na Kristo, byampaye kutareba ibiri inyuma. Noneho bimpa ahubwo kureba urwo rugendo. Ariko binyigisha ikintu kimwe, yuko uko Imana iduhamagara, nk'ubu njye sinashyiraho dread, yewe n'amaherene n'ibiki, hari ibintu ntashobora gukora. Ariko ntabwo ari byo bigize ngo ni njye uri mukuri cyangwa niki, kuko nabashije gukururamo ubushake bw'Imana muri uru rugendo rwe, umuhamagaro, bituma niga nanjye ubwanjye. Icyo ni cyo kintu nakuyemo gikomeye cyane muri iyi nkuru. Imana ishimwe cyane. Ni byiza ko tumenya ko uko abantu bagaragara inyuma
atari byo dukuye kujajinga cyangwa se gucira imanza ahubwo umuntu w'imbere muri bo ese koko yahuye n'Imana kandi nkuko twamwiyumviye Olivier Kavutse umva ko yarahuye n'Imana rero Imana uko yamuyoboye ni umunsi kimuyoboye mu byo yamusabye guhindura nabwo rukiye inyuma iriho kandi nta nicyo bitwaye kandi ngira ngo hari n'uburyo Imana ibikoresha kugira ngo itume abantu bameze nkawe urubyiruko surtu bashobora kumwibonamo so rero rwose wowe udukurikiye nabwo Imana ikiri interesa ari look yawe y'inyuma irashaka first of all cyangwa imbere na mbere ikishaka n'umutima wawe Liza uraho ubivuzeho uravuze ngo n'ukuvuga hari gihe umuntu ahamagarirwa ahantu afite niyo look bitandukanye nanjye aho nahamagariye cyangwa aho wahamagariwe so rero ngiye nano ikintu nshaka kuvuga kuri inkuru nuko guhinduka mbonye ko bishoboka wowe utwumva kakanya sinzi ngo ubayeho mu buhe buzima birashoboka ko ushobora kuba uri mu buzima nk'ubwo Olivier yararimo birashoboka ko ushobora kuba uri muri drugs warabaye skwenda na drugs bijya bwenge cyangwa se inzoga zarakubase cyangwa ubusambanyi cyangwa ibindi bibazo byinshi by'isi bibi byinshi bitugose ariko birashoboka guhinduka ari ndirimbo twajyaga turirimba kera ngo on change pas c'est pas vrai du tout nabwo ari ukuri abantu barahinduka muramwiyumviye Olivier Kavutse ko yahindutse akaba muri wa muntu wari umunywa inzoga usindunywa droge umwera umugi n'ibiki byose ujya kuderanja abandi mu rusengero agahinduka umukozi w'Imana uyu munsi akaba akuriye ministere akuriye ahantu urubyiruko ruza rukabohokera so rero wowe udukurikiye message ngufitiye ngiye uyu mwanya maze kumva iyi nkuru nukubwira ngo guhinduka birashoboka nawe wemereye Imana yaguhindura kandi igahindura n'abandi kubera ko iyiguhaye umugisha wo guhinduka ntibigarukira kuri wowe gusa siko kuri niko kuri kose rero ndumva wowe utwumva icyo kintu gitahane umenye ngo birashoboka ko wahinduka ntugiye kurere ikiganiro ni heart to heart tubafitiye message of the day muraho uyu ni umwanya wa message of the day uyu munsi rero ndashaka kukubwira iki ndashaka kukubwira ngo gerageza Yesu muri ubu buzima duhura n'ibintu byinshi cyane nawe ugawe hari ibintu wanyuzemo mu myaka myinshi itambutse cyangwa se urimo no kunyuramo uyu munsi byaba ibyawe ku giti cyawe byaba iby'umuryango wawe byaba iby'igihugu byaba ibihe isi irimo kunyuramo hari ibintu byakugerageje wenda n'indwara wenda ni depression wenda ni ikibazo ufite wenda ni addiction ufite runaka wagerageje ibintu byinshi bitandukanye wagerageje kwivuza wagerageje kuganira n'inshuti wagerageje ndetse watanzemo n'amafaranga yawe ndashaka kukubwira inkuru y'umugore wahuye na Yesu yaramaze imyaka 12 arwaye indwara yo kuva amaraso adakama kandi Bibiliya iratubwira ngo yatanze ibyo yaratunze byose abimarira mu bantu bamuvuraga ariko ntibashoboye kumufasha tekereza kuba urwaye udasinzira ubabara ubabaye no mu mutima wawe abantu bakunena baguhakato noneho ukagerekaho no gutanga amafaranga yawe yose kugeza igihe usigarana ubusa tekereza uwo mubabaro tekereza uwo muntu uburyo yarameze ariko umunsi umwe ahura na Yesu ngo yumvise biri atubwira ngo yumvise inkuru za Yesu ndabizi neza ko nawe hari inkuru za Yesu wumvise ndabizi ko wabyumvise igihe kirekire ariko hari igihe cyari kitaragera cyangwa se wumvaga ntacyo byakumarira ariko hari byinshi wagerageje nabyo bitagize ibyo bikumarira uyu munsi ugerageze Yesu muri option nyinshi wagiye ukora muri mu nzira nyinshi wagiye unyuramo ari abantu bazi kugira inama ari byo wasomye kuri Google ari byo washakishije he na he hari byo wumvanye n'abandi bantu uyu munsi kuri izo options zose wongereho option ya Yesu ugerageze Yesu uyu munsi umukoreho Yesu yahuye n'uwo mugore atari wagiye kureba ntago ari we yaraje gushaka ahubwo Yesu yaragiye kureba umwana wa Yayiro amaze kumubwira ko umwana we arwaye yenda gupfa muri iyo nzira agenda nibwo umugore yari yarumvise inkuru za Yesu ariko none yumva ko agiye kunyura aho hantu aribwira mu mutima we ngo ahari nshuti yanjye uyu munsi nta kindi kintu ukeneye gukora ukeneye kwizera ukaba ngo ahari mpuye na Yesu nkamukoraho yankiza ahari nkoze kuri Yesu yankiza uriya mugore nta magambo bavuganye w'icyo yakoze yinjiye mu gikundi cy'abantu baherekeje Yesu bagiye kwa Yayiro aragenda mukora ku nshunda ku mwenda we ntabwo yamwikubise imbere ngo muhamagare ntabwo yamubwiye ngo mwigisha nkoraho n'ikiganza cyawe yamukozeho icyo ni igikorwa cyo kwizera ako kanyo umugore amaze gukora kuri Yesu amaraso yarakama uyu munsi rero Yesu akugirire neza Yesu agukize Yesu umubonereho igisubizo waburiye mu bandi bantu umubonereho igisubizo gisubiza ibintu byose umaze gutakaza Yesu akubere agakiza kubwo kwizera kwawe no gutera intambwe ukambwira ngo Yesu nkiza
Yesu rero nta kugora nta gusaba byinshi aragusaba gusa kutera intambwe ukamwegera ukamubwira ngo ni wowe nshaka kugiza ndabizi neza ko numukoraho ubuzima bwawe butazongera kuba nkuko bwari busanzwe bumeze Yesu aguha umugisha uyu munsi ubu wawe wo kumwakira kugira ngo ahindure ubuzima bwawe So rero niba ushaka ko wimika Kristo ndagira ngo usengane nanjye iri sengesho uvuge ngo Data wera gushimiye kwa nkunze kandi ni umusuka ukinkunda gushimiye umwana wawe Yesu Kristo wapfuye ku bwanjye uyu munsi ndamwimitse nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwanjye kuhera uyu munsi mbaye uwawe nguhaye umutima wanjye wose ngwino ubuganze ngwino utegeke uyobora ubuzima bwanjye bwose kugeza igihe nzahurira nawe amaso ku yandi amen niba usenze isengesho imana iguha umugisha mwinshi twandikira ubitubwire ko wasenze isengesho twandikiye kuri nimero uri kubona hano hanyuma tuzakoherereza impano ntoya agatabo kagufasha gukurikira imana muri urugendo utangiye kandi ntabwo uzabyicuza hanyuma kandi winjire mu muryango mugari w'abana b'Imana hari amatorero hirya no hino ushakisha ahantu barizwa nk'umukristo uzahakurire ushaka abakristo ubona koko babikomeyemo atari bamwe bajenjeka hanyuma usenga Imana wahabwa umugisha witwe nawe umwana w'Imana Imana iguha umugisha mwinshi nakuta Uramenye ni hagira ubikwaka Baguhora kutaja club kandi terana Baguhora kufasha ufubye kandi bikwiye Uramenye ni hagira ubikwaka Yeah Yesu ni sawa Ikisi n'ubusa Uramenye nuve ku mwami wawe Yesu ni sawa Ikisi n'ubusa Uramenye nuve ku mwami wawe Kirimbo Vonu mwana w'umukobwa soma